James uratwumva neza? Nizo zirimuze. Yes. Eh James Felicitation. Merci nubwo hanze kunayira uko ngiye bwa naraje. Ese bwarangiye. James ubukwe bwawe nabutahiye kuri radio aka kanya ndi live kuri 98.7 FM kiganisi wanatari. Merci nari bitakoreza mama fata na wagasomeho. Eh. Ugiye kurya muragasangira mu byukuri nibyo uvuze ati wanze kunahera ubukwe naragutaye ubwawe ndi kureba amafoto yawe uri musezerana nkahita nibuka ku munsi nkasubiza amaso inyuma nanjye unahera ubukwe avuga ati mu byukuri Imana ni nziza kandi ni igitangaza dukoreye ibikomeye natwe turashima ngenda yishima biteye ubwoba kuko ubuzima naciye ngo nabona nti ko kano kaya naduce gutya naje be babose bari imbere yanjye. Ubuzima waciyemo nubuhe James dusangize magambo make? Urumva ubuzima bwo kubura umubyeyi ukabaho na famiye ifite ibintu bya covid bikazamo ubuzima bukaragira neza cya gihe cyarageze umuntu yumva arihebye wumva ko nta bintu bizo zirakugira ariko nyine naje guhura na hariya kuri aramfasha none ubu ngubu kano kanya nanjye nicaye imbere y'abaposi nayo riposi mbese banaruberi badani collection icyaje abari akuru n'abandi bastari bagiye nje inyuma ba Filipita ba Semungu bandi bose bagiye nje inyuma ba Junior bose bakaba bicaye imbere yanjye banyu bashindi kunywa akantu n'umushiri wanjye bagomera amashyi mu gihe cyacu. Hanyuma James wanye urumwe mu bantu bafite experience mu bintu birebana no gucunga umutekano ku byamamare wabaye chief security muri the main wacunze umutekano wa Badrama wa Safi Madiba wa Jay Polly abo bose waruvuze kuri ubu ngubu ni wowe warushinzwe umutekano wa Alliah Kuru. Abantu benshi bari kubihuza na Alliah Kuru bava ati Alliah Kuru ahinduye ubuzima bwa James cyane ko na James ari fieri yabyo. Alliah Kuru siga mwita mama bro ni mami. Ya ni mami no kuri phone yanditseho mami kuko buriya nyine yambereye umubyeyi ntabwo nshobora kubihakana cyangwa ngo mbyirengagize nyine nigire nk'aho nta cyabaye buriya babyizi muragukoreye ikintu ukanamushimira bimuha na avantage yo gukomeza gufasha n'abandi. Wow, ni irihe banga wakoresheje kuri Alliah Kuru kugira ngo mubane permanent? Tujya tubona ibindi byamamare wowe umubanza akoresheje uyu munsi se wazakoresheje ejo se wazakoresheje ariko wowe abantu bose mwagiye mubana ahantu hose agiye aba ari wowe niba ari Kampala urahari niba ari Nigeria urahari niba ari muri Serena urahari niba ari muri Arena muri kumwe. Buriya ikintu cya mbere rero cyinshi cyane nabonye no mu rubyiruko tubundi tugomba no kwiga ikintu cya mbere ni ukugirirwa icyizere ibintu by'ubucakuruka bubishyize ku ruhande ku buryo abantu bakugirira icyizere buriya iyo umuntu akugirira icyizere biba byoroshye cyane kuba mwakikonekita ukamubaba hafi rero uko umuba hafi ukagenda kugira icyizere ukagenda kuzamura agashiduka uri umuntu wewe ku buryo ashobora kujya ahantu mutari kumwe akumva hari ikintu ari kubura. Ko biri kuvuga ko hari yari we waguhaye pase uri mugore wawe ngo niwe wabigiye zize mwahuye gute mfite musaza wanjye umeze neza nyamara namugo ubundi mu byukuri wowe na mukuru yawe y'urukundo nkuru yawe y'urukundo imeze gute? Ribamo agire rero ni umuhanzi. Eh nawe ni umuhanzi wow. Yego. Ukuntu twahuye kuri Instagram nyine gushaka ibintu byo gukorana ari byari gusa Alliah Kuru nawe yagiye abigiramo ariko yagiye angira inama z'ukuntu nakisara z'ukuntu twagenza nuko twahuye. Ubwo mwahuye ryari hari ryari muhura? 2022. Ni umuhanzi yiteguye nawe gukomeza uru ruganda nawe akaruzamo tukamumenya wenda urahita uba na manager we se muraza kutudropingamo indirimbo muraza guhita mujya muri Amerika niyo za Canada hose ko ariho yibera bimeze bite gahunda iri bukurikireho? Ni umuhanzi wa gospel kandi mwiza ubu ngubu harimo indirimbo dufite pakiza ari kuyikora kuba cyane arahita yitropinga bamumenye ariko asanzwe afite n'indirimbo nyinshi. Urimo bashyitsi benshi cyane ni umuryango mugari wakire reka ngo epundi nakubaza ikibazo kimwe ubundi tukurekure. Reka ngo ubaze ikibazo kimwe James mwiza cyane urukundo
urukundo rwawe n'uyu mu fasha wawe rusobanuye iki kuzima bwawe? Urukundo rusobanuye ibintu byinshi cyane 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 ko ari umuntu w'Imana, niwe watumye menya Imana, niwe watumye batizwa, niwe watumye mbona agakiza. Warakijijwe? Yego. Eh, wese kugibika inzika yafata ko yagutaye uko nawe ataje. Ndabwibutsaga ko ataje. Byakera bireka isezerano. Ariko nohereje umuhungu wanjye Safi, manager yari ahari. Eh. Ya, rero ni gishare mukesha kabisa. Nawe tugiye kuhita tubona ugenda ukamusanga cyangwa uraguma inanga mubane online. Oya, urumva tugiye gushaka uri busango ndi. Mwasho wa busango ndi. Icyo busango ra. Yego. Eh. Uya sanduka tuye hehe? Asanduka tuye muri Amerika muri Utah. Wa muduhaye se tukamuvugisha ijambo rimwe ko n'undi wa rumanzi. Abanyarwanda bakumva umva ni ijwi mwiza cyane. So mwiza reka dukomeze kukwifuriza kugira ibihe byiza. Ubwo ngubwo nyuma y'umurenge ubukwe buri ryari? Ubukwe ni ryari? Ubukwe ni mu kwa gatandatu. Kumwaka utaha? Ariko ngo usigaye ugendera mu kimodoka ari cy'igikoko mobinya. Mami yaguhaye. Imodoka ngibize bize bite? Hariya ngo yaguhaye imodoka. Ntabwo ndi kumva ibintu ufata ariko vuta. Akira kubaze. Amakuru ari imihanda ari kuvuga ngo ari yakuru yaguhaye imodoka. Hello? Amakuru ari imihanda avuga ko ari yakuru ngo yaguhaye imodoka. Biri gucika ntabwo ndi kubumva. Eh. Amakuru aravuga ko. Hello? Network zanze kacyiru. Ikibazo agomba kugisubiza. Yanze kugisubiza byanze bikunze. Iyi modoka ari imodoka ari James yayipostinze arandika ngo urakoze cyane mubyeyi. Imana ikumpera umugisha. Ese ari akuru nyuma yo gutanga imodoka arakayiha. Ese ya modoka ari yabavu barayimuhaye. Eh barayimuhaye. Atanze nindi. Yego barayimuhaye. Urakoze cyane mubyeyi. James ikibazo cya nyuma ubu none ari kutwumva. Hari posti yawe turi kubona yanditseho ngo urakoze cyane mubyeyi, Imana ikumere umugisha, utaga ingari yakuru, ni ku modoka ari nziza cyane, irani Santa Fe. Ari yakuru yaguhaye imodoka? Yayimaye kera, imodoka yayimaye nko mu kwa kanga, mu kwa gatanu. Mu kwa kane gutyo. Ni ubuhe bwoko imodoka? Ni Hyundai Goti Santa Fe. Okay. Ah. Ibi ngibi nago bikugira umwe mu bashinzwe umutekano w'ibyamamare mu Rwanda uhenze kandi w'umukire. Yawo. Nago navuga ngo ndi umukire. Gusa of course urumva igiciro cyaba cyariyongereye. Sibyo ko ubu ngubu nyine ubuntu wanje akatambona kuko mfite kontra. Bivuga ko nyine nta kandi kazi nemerewe gukora. Ubu nta kandi kazi wemerewe. None se nyuma y'urugo urakomeza ukore ako kazi kwa hariya ko? Cyangwa urasezera? Ya. Ubu ngubu ibyo ngibyo ngiye kwita ni igare ko mu gihe ngiye kiri mu Rwanda. Ndumva ntabwo nshobora kubaho nta ntari gukora. Mu minsi ya nyuma ikibazo cya nyuma wagiranye ibibazo n'undi mubansa witwa mubi cyane. Nawe uramubwira ati ndi mwiza cyane bazanaduhetere nkumene. Mubi cyane ni bansa wa Bruce Melody. Ikibazo kiracyahari cyangwa wararokotse ibyo bintu byose bihita birangira? Mubi cyane? Mu minsi yashize bavuga ati mubi cyane bamuzane nzamwereke ko ndi mwiza cyane baduhetere mumene. Ya ubu nabaye umuntu w'umugabo nacyo. Izo bifu wat? Wapi kabisa. Hanyuma rero abadukurikiye hari abantu bazi babona wenda abantu bacunga umutekano w'abahanzi w'ibyamamare bakaba bati baranimbura nk'umukoro. Kano kazi bro, bimeze bite urubyiruko rudukurikiye inspiration yawe? Tugere ku musozo. Kano kazi rero ni ukwirinda ibigare, bakirinda amayoga. Nibyo bintu byonyine bishobora kubafasha. Nibyo bintu byonyine bishobora kubafasha kugira ngo bagire aho bagera. Kano kazi karimo amafaranga kandi ni ukuri mu isoko ryagutse. Ni ikintu cyagutunga, ni ikintu cyaguhindurira ubuzima, cyane cyane ko njyewe n'ubwanjye bwatangiye guhinduka kandi mbikesha kano kazi. Ibyo nagiye mbona byose ni uko narikoraga kano kazi. Ko wibagiwemo gukora siporo cyane kandi mwa muri abagabo bamaje ya? Of course, ndio navugaga. Iyo ikintu cyose gihaye agaciro
kira kugaburira ikintu cy'ambere no kumenya akazi kandi gakorwa gute bisaba iki kugira ngo kagende neza. James urakoze ugira ibihe byiza dusuriza umukazana. Amazina ye y'ubuhanzi yitwa ndetse ari twebwe tubyashyira hanze bwa mbere. Amazina tuya breaking. Yitwa Odette. Munyaneza. Odette niyakoresha kuri YouTube. Okay. Okay. Yeah, after na YouTube kano kanya tujye twata tumubona. Mwaka mumu wana kano kani Omodusu urize rgozi mugira titumai kaze muri showbizi Urugwanda tumai kaze rgozi itko turi nchutu mugira kutu zaba suru baasha amu lakoze fata tumamuza ok alakoze chane GMC na umge mwano bashinzwe umutekano wibzama mari bzumge hariko kuri hari yakuru ubonye imodoka hari yakuru ya muhaye yego amuhaye umugeni aramushingi aramwubaki James ati kano kanya ngiyewe kuba nicaye imbere y'abakire bose b'imyidagaduro y'u Rwanda ndimo mvuga ijambo duhana ciyazi nsoma kano byo byose ndabikesha hari yakuru mu byukuri nange nari ntegereje igihe kizagera nkabona icyamamare gihindurira ubuzima undi muntu njewe nabahaye ingero nko muri Tanzania Diamond Platinum Diamond Platinum z'abanyamakuru b'abarimodoka kandi buri munsi umukozi wewe mu rugajya mu imodoka agize BD ariko handi biko byinshi bitangaza makuru wicaye kuri radio abantu barakuzi nk'umustari kuri televiziyo barakuzi nk'umustari ariko Randy Road yagusohoye munsi haruta rukamba abana ku ishuri babuze Menerval rukamba umufotora yajyaga agira BD akamuha imodoka nshyashya Diamond Platinum rukamba dukeneye mu byukuri ibyamamare bihindurira ubuzima abantu bari hafi abo bikorana nabo ubuzima bwa buri munsi kuko biguha agaciro ari akuru rero iyo competition kuba yaba yifunguye kubera ko ibyamamare byo mu Rwanda nabyo nabonye byarabaye nk'amata na fanta bikonje ngira ngo urabizi mu Rwanda iyo umuntu afunguye agakati na kakita amata na fanta bikonje bashyiramo capati bikagenda undi nawe ahita abikora ufunguye ricasto undi ahita afunga ricasto night club ubu rero nari akuru byanze bikunze ibyamamare byo mu Rwanda bigiye kumwigana uraza ubone Bruce Melody yahaye imodoka ari mwiza mwiza cyane yaba ari umugisha ubone ngo coach Gaeri yahaye imodoka ari compressor iyo niyo competition y'ino tuvuga ariko niyo compressor ubucura muri 155 AM ibaze yitwara yitwara niyo nyuga yagize aba yaragize kwinjira mu nyubako kabisa ni nubwibutse umuhari uzamuhora ku mutima ariko unamuremye mikizere cyuko nawe yabanye n'umuntu n'umuryango rigora n'umuryango ribona ko avuga ati ba bantu burya nuko abameze bafite amafaranga nagurukiye bahindura ubuzima kuri uru rwego ati gutse umwana wanyu atabijyamo niko kwahisha agaciro nyine ya industry ubwayo bikwiye agaciro cyane sorumva ko imeze cyane James tumushimire James mu murenge twa mufotoraga ukabona abaturage byabacanze bati bati nkunda umuntu asa kurikira byari byabacanze sayo ni umuntu ukira umugabo ukoresha imibare n'ibimenyetso yitwa Pundi aje hano ku kazi ari kavuye ku murenge byari bimeze gute wari gitifu waruvuye gutanga ikirego umurenge uvuyeho byari bihagaze gute umurenge mvuyo rekana n'abasuhuze wasezeranyije James itanga ishaka n'umukuri we nasanze nzi yanansereje ngo se ni watumye bakirwa kuko ubundi bagomba kuhagera saa 9 bahagera hafi saa 10 n'igice urumva ko bakire hafi saa 1 n'igice kubera ko ari umurenge bakoze ari prive ntago wasezeranye muri rusange yambwiye ngo peace mekane watumye bano bageni bakirwe nabo ati ndarenga nanjye bankerereje ari ngewe rero wari umurenge ubwo ni itanga ishaka James ni mwiza cyane niko kazi nabo muri showbiz wa munsi akaba ari umubouncer cyangwa se acunga umutekano n'ubuzima bwa buri munsi bwa Simbi Alliance uzwi nka Alliah kuru n'umunyarwanda kazi na filime akaba ari numwe mu bagirageze kugira itafari bashyira ku myidagaduro y'u Rwanda kuko yajyanye ba platinum muri 1% bajyana muri Afrima bajya mu festival muri Sari One ba Brian babona akazi bajyana babyinnyi n'ubu baracyagira uruhare kugira ngo showbiz igira hiva na higira na filime ya kimwe izajya kuri Netflix ishobora kuzaca kuri Netflix bivuze ko rero James akaba yahura na Alliah kuru ubuzima bwa Alliah niyo muganira kubwira kuri yatari umukoresha ahubwo ari mami wa mwita mami buriya aravuga ati mami arampamagaye mami yaraje Alliah kuru yahindura ubuzima bwa James amuhindura ubuzima kujyanye n'akazi yamushyira amuvana ku mihanda amuvana mu twa tubari kuko barabiza abantu bacunga umutekano umutori bazi k'amafaranga bahembwa ari make imiro yabo ubona ko itameze neza cyane kuko amafaranga baba bakorera bari make cyane atagundura ubuzima amuha imodoka ndibuka ko yamuhaye imodoka amushimira ko yagize impinduka mu kuba yamucungira umutekano bagahuza cyane nyuma y'imodoka anamushyingira uyu mukobwa mu diaspora ba muri Amerika nashatse makuru nsanga ngaba muri Canada urumva na Amerika y'amajyaruguru n'ubundi byose na Amerika akaba rero basezeranye kubana akaramata mu murenge wa Kinya mu karere ka Gasabo buriya Kinya ntiri muri Gasabo Kinya muri Gasabo nyamwe
Oya ni muri Gasabo. Sebe ngere byageze gute. Ni muri Gasabo no murenge wa Kinya uturiye hafi mu cyo za gaciro uri ku muhanda neza kuri kaburimbo. No murenge wabereho nundi no gusezeranya ko kandi abantu barabizwe kwa kane mu Rwanda hose. Ari abantu benshi. Haba niho niwo munsi wageneye gusezeranya mu Rwanda. Ntago nzima mu ndashaka kuzeraza abanyamategeko kwa kane nyuma saa sita kenshi aba bana batarasezeranye amakupure mashyashya arasezerana imbere y'Imana bagasezeranwa n'ushinzwe irangamimerere cyangwa se na gitifu biterwa n'uwabonetse uwo munsi basezeranye rero nta bantu muri show business nabonye usibye Junior wahoze ari muri Juda muziki Junior yarahari Tito kuri TikTok yarahari nta bantu kimenye Tito yamuherekeje bari bambaye imikara dress code wari umukara usibye gye bari bambaye umuntu kuko gese njya nkurikiza amategeko burya n'amabwiriza guca amategeko amategeko atagufungisha ndayica cyane ariko ni wambaye arimo umukara harimo agakara gacye cyane mu myenda yange y'imihondo bahageze rwo ku murenge nka saa 10 n'iki ubundi bari bamuhaye saa 9 kuko abasezeranye muri sala rusange basoje saa 9 zuzu yagomba kuhagera gato bamusezeranye ariko yatinze gusa gutinda yari yavuganye n'undi nuri mu musezeranye kuba ari bukerebwe kubera ama makeup umuntu abiziye abakobwa makeup zabo amakusha bari bwitere shaka kumara amasaha 5 atarumva ko ameze neza cyitera makeup imyambaro umukobwa we ku munsi nk'uyu nguyu bari umunsi waba yumva nyine byanze gusohoka mu nzu biramuvuna cyane barambaye mwiza cyane yari yambaye inkweto z'umweru abazi ubwoko bw'inkweto ni Air Force yambaye amasogisi y'umweru yari yambaye imyenda idoze ya Made in Rwanda irimo ibara ry'umukara ifite dekorasiyo y'imihondo nibaba iriya myenda yari yambaye ifite ibaba nyogosho yo ni rokoke ya trois couches umukobwa yari yambaye ikanzu y'umutuku n'inkweto z'umukara amano agaragara yambaye kandi yari yambaye yarafite ururabo rurimo amabara ntazi kuyasobanura uko ameze harimo imihondo n'umweru mu ijosi yari yambaye akatambaro kajyanye n'ikanzu yambaye y'umutuku ndumva mu murenge bari barimo harimo n'abandi twasanze abo ku ruhande rwo kwa mwiza no ku mukobwa hari famiye zari zaje basezerana rero kubana akaramata ndumva nyuma yo gusezerana bahise bajya kwiyakira kwa pass umwe nyiri TikTok hotel hano Kacyiru ikibazo mufitiye ni gute ubu bukwe bw'uyu mugabo usanzwe ashinzwe umutekano w'umugore Alliah ko yego ubukwe bwe buri kongera bugahuzwa na Alliah kuru cyane binatandukanye ariko nibyo by'umutekano amucungi impamvu ni imwe cyane fata murumuna wawe ugiye mu DJ na niyamamara bazajya bavukura titre bavuga ngo murumuna wafata kumuvuta injiye muri DJing injiye mu kuvanga imiziki uko byagenda kose iyo umuntu umwe ari icyamamare noneho umuri hafi akagira igikorwa akora kugira ngo abanyarwanda bamwumve neza babihuza na wa wundi wamamaye Venker ukora ku isibo Radio and TV ya shati barabuza na ISIBO kujya umvikanishe Venker ifata ku mavuta w'umusesenguzi uvugira gurira ukora ku ISIBO ya tawe muri yombi yaguze inzu yaguze inzu cyangwa se umwana we wenda yabaye wa mbere mu Rwanda muri tonko minurugero wadufata James tukamuzana ari yakuru nuko ubuzima bwa James n'ubwari yakuru wabuhuza abari acunga umutekano wari yakuru rimwe na rimwe nabo mutwara rimwe na rimwe bamubona kesha ahantu hari yakura agaragara ama appearance yo mu ruhame hose James ni uri gukora protocol y'umutekano hari n'abantu bibaza ngo ese ubundi kuki abahanzi ibyamwe byo mu Rwanda bitwaza babonsa kandi dufite umutekano biratandukanye cyane umutekano dufite ni wa rusange w'igihugu nkuko igihugu kigomba baturage umutekano ariko umuntu kugitiye goma kwicunga umutekano kubira ko ntabwo niba ugiye mu ruhame niba ugiye mu ruhame nutitwaza umuntu gucunga umutekano akagira abantu kwitambika bashaka gusuhuza ntabwo uzavuta abashuhuje ariko ugomba kuba ufite umuntu bavana mu nzira ugatambuka nane yabonye busi muri dushize muri kampani avuga kucyo ajyana aba bouncer agenda mu cyane kandi hari ya habe hari abaje PSTU byo byatandukanye cyane bari yaba hari kujya bacu umutekano n'abantu bahari n'umutekano wa president n'abayobozi ariko Bruce Mode nk'icyamamare ahaca wose agomba kuba afite self protection yiwe nari yakurira ahaca nk'icyamamare agomba kuba afite umutekano ikindi hari aho abagomba kwinjira mu uyu mwiza cyane yabanje kujya gukomanga kugira ngo bamuhe
yo go ahead atarari akuruguma kujya kwanza ku negotiating aho yicara n'urugero niba ari mu bitaramo aburaho yicara aho kugira ngo azina none abahagaza ategereje nko mu bitaramo akenshi ashobora kuba yibagiwe akantu mu modokari kandi atari wa hand ashobora kuyagirwa amafaranga mwiza cyane wishyura byinshi cyane amabirize yari yakuru burani wishyura ntagari yakuri wishyura ikindi ufatira urugero mu bitaramo tuvuge ni Gen Z agiye kwitorera Gen Z ntagari yakuri uzabaza ngo se ndaza sanga ariko mwiza cyane karita afite ngewe muziho no umuntu udakorakora mwiza cyane namubica cyane aritonda nabantu bari perfect abantu barinda nibo baba bashinzwe ibirebana n'amafaranga yabo iyo basohotse cyane no kuvuga iyo Bruce Melody buraya sohotse umuntu wishyura amafakture yose ni mubi iyo haya amafaranga agiye ari akuru iyo yasohotse cyaje noneho bari bakiri hit na za Kebebe Kigali Boss Babes amafakture yabo umuntu wishyura James rero ubwo nabo yishyura akoresheje amafaranga ye oya naya yakuru wowe na boss arakwizera aha amafaranga ari wowe ujya ukikorerayo ukamwereka amafakture anakeneye kuvuga ngo wenda niba ari gitarama giye muri no gura amatike amatike ni mwiza cyane ari kugura nanone mu kazi k'aba bantu bashinzwe imitekano y'ibyamamare ikindi kintu baba bashinzwe kurinda kurinda ibanga ry'ibyamamare ni nako kazi kandi buri utabasha amabara yose yari yakunda utabasha kurinda ibanga ry'icyamamare ntabwo amugendera uruhande Hari urwego rw'ubwamara umuntu ageramo akaba akeneye kuba hari ibyo adakora ntago ari uzajya gushaka intebe yicaramo mu gitaramo ntago ari uzajya gushyiramo esanse muri mu modoka kuri sitasiyo ntabwo ari we uzajya kwishyura amabirizi ntago ari we uzavuga ngo turaca muri uyu muryango byose bigomba kujya mu biganza bya banki ntago ikoraho ntago igomba kwikora uko amafaranga n'izina biravuna usibye no kwikoraho abantu uzarimo igitaramo ibi ngibi aya kuri umuntu yaza kumukrasaye cyangwa se yamushima gute bitandukanye ngira ngo urabyibuka tumaze igihe kinini cyane tuvuga uburyo ibyamamare bimaze kurugera ku rugero rw'amafaranga meza pe nibyo nta amafaranga meza umuntu yifuza abaho na Bill Gates kano kanya aracyakora aracyarwana n'ubuzima na banki y'igihugu ejo ihindura inote ejo ikazana indi ejo ikazana izindi strategi nayo igafata n'amadeni kandi bafite imashini zikora amafaranga kugira ngo nta rugero rw'amafaranga wagira ku buryo wakumva biguhagira ariko mu by'ukuri tugereranyije n'imyaka yashize ibyamamare byo mu Rwanda bifite amafaranga niba kano kanya turi kuvuga ngo ari akuru yujuje inzu ya miliyoni 500 ifite piscine yanditseho ibyo twajyaga tubona muri televiziyo za Hollywood Bruce Melody ari gushora imari muri UGB Bruce Melody ari guha gift ya Prado umugore we akajya kumutwara The Ben ari kumanura Prado Dubai akayiha umugore we Clapton ahaye umugore w'imodoka Clapton kibonka gaho umugore w'imodoka Kiramana agakoresha ubukwe bwa miliyoni 63 kugira ngo ngo nabyita nk'igihango ariko nanone ayo mafaranga nubwo bose bayafite tukaba twaragarukaga uburyo amafaranga bayafite ari ayabo gengo cyangwa se abantu bakorana birirwa nabo bicira isazi mu menyo bayura ariko kuri ari akura aciye impaka aciye kubera ko wa muntu wari ushinzwe umutekano we amuhinduriye ubuzima ariko ikintu nshaka uriya mukobwa uriya mugore afite icyo apfana na ari akura kubera icyo ubundi muvuga ko ari akura wamuhaye James jyewe ntago navuga ko ari akura ariwe wahaye uriya mugore James ahubwo navuga ko kuba yaramugenze hafi akamuba hafi izina ari akura ryavuga mu itangazamakuru James nawe akaba hari muri ayo mafoto muri izo nkuru akaba hari abadiaspora urabizi bakunda abantu b'ibyamamare ntago najya kubeshya benshi bari hariya bashaka kuba bashakwa n'ibyamamare biri imbere mu gihugu hano hari umuntu avuga ati ponde nzamotamo ibyo yigira arabeshya banditse ndacyane muto ya cyane banze nivure nyirebere gushaka rero ndagira amafoto ya ari akuru na ba James akazi ka James turebe ko bimeze aba James uyu nguyu cyase mwiza cyane kuba yarabaye hafi ya ari akuru bagakorana akazi akamucungira umutekano ahantu hose za Nigeria za Tanzania Kenya mu Rwanda mu bitaramo bine bamari de capeta ya naya inkuru izi nizi abakobwa bari hanze bakurikira show busy cyane bamaze gukika imirimo ubwo gukika mu Kinyarwanda ni nko kuba bavuye mu kazi bakurikira ibiganiro byo muri show biza bakurikira show biza imbere mu gihugu kuko nibyo bibamara irungu hariya ntabwo ajya kureba filime za
umwe wo mu bice cyitwa Gutelambo ntabwo ajya kurazira filime za Netflix kandi akeneye kumenya ibyabere imbere mu gihugu yavuye kuko ni urimo abayumva kandi akeneye no kwimara irungu kenshi yo bagenda abona abantu bagenda kubyamare niko iyo network ivaho ariko kuri story yawe y'urukundo yo kire biraza gusaba ko nzabanza nkabaganiza nkamenya uko bahuye kuko ntabwo nakumvise neza ikintu uvuga kuba ari akuru we yaramuhaye yo platform iri permanent yego ihoraho kuko turabizi abahanzi benshi cyangwa byamamare byinshi bikoresha abantu bashinzwe umutekano ariko banya kabyizi baba hamahirwe yo kuba buri ntago baba hamahirwe yo kubana nabo buri munsi ujya kubona ukabona Kenisor mubanza afite yazanye igicumbu uyu munsi so yazanye uyu ngoma azazane musanze kubera iki wenda nta bushobozi na wafite ngo gufata uwo muntu permanent ariko uzabona na Bruce Melody afite mubi cyane afite mubi cyane ahantu hose baragendana no muri universe ari kumwe cupa wa kumwe ubundi 155 ye nariye na hamwe na Alliah cool na The Ben kuri yantare The Ben kuri yantare na Riderman kuri wa mbonza na Riderman amaze kugira umubanzi uri permanent abo bantu nibo bantu nzi bafite abantu bashinzwe umutekano wawo mu buryo buhoraho yego abo nange nibo ari akuru rero kuba yaremereye bounce kumugira mbonza uhoraho uhoraho ariko James nawe akabyemera akamubera umwana mwiza hanyuma rero ari akuru amaze kunyarukira nawe ku mbuga nkoranyambaga ze akozi baba muri winarandika ari akuru aranditse ngo Nukuri sinzi uburyo nagushimira gusa Imana ikumera umugisha isubiza aho ukuye ndishimye kandi warakoze kumbera umubyeyi ariko iyi ni ya James umubyeyi mama Imana iguhe umugisha yase washatse James kuri fone twese kamuhamagare mu kanya ntabwo barufite fone ye barimo barayikoresha sare yakuru yaje mu bukwe ntabwo ku murenge na yahageze ariko ejo barabonanye ama video yaberetse ejo bakiriye mu rugo ejo nibo yarabakiriye reka nze muhamagare numve phone ntabwo yarayifite kubera iminsi nk'iyi ngiyi mikuru usanga umuntu phone atari kuyikoresha James rwose ntabwo nazi ko James yitari ya mama amwita mami kabisa kubera ko iyo muganeje musa kubwira ko ari yakuru yamubereye nk'imana cyase nk'umubyeyi kuko erega bagenzi ba James baracyari barabizi ko bakiri mutubare baracyari mu bwa burakabwi 10,000 urabizi yatangiriye mu connecta yitabye ukayihuza na Bluetooth yes mubi cyane ni mwiza cyane nashakaga kubanza kugusaza ariko nanone kumbwira ngo felicitation bro njye waho nicaye byandenze James byaturenze kabisa felicitation halo Hayuma no musore na wakizera aya ko nago kwa numuntu ubwo utizeye cyangwa utabaga kwizera na mbere nambe kwizera na cyane hayuma gukorana n'umuntu n'umuhindura ubuzima nago ufata nko ake nuko wingone kamivuye mu bwo mu kinyarwanda cyiza nuko bigona ko urumva umuntu muhorana ubuzima bwo umunsi ku munsi amenya ati uyu munsi niba wa muntu wanje akeneye iki n'iki n'iki namwitaho gufata nawe umukozi wo mu rugo buri umukozi wo mu rugo ni wa muntu umenya uragiki cyabacagize isaha n'izi boso nje kundi cyacunira iki gahunda zawe zo mu rugo ubuzima bwawe burabafiteho uruhare rukomeye cyane uwo muntu ufashe nabi rero urumva ko bwanarangira in time uyu nguyu nawe niwe n'umuntu ufite uruhare runini ku buzima bwa Alliah niba bajyana ahantu hose akaba yamutegura inzira amaze kubona amafoto ahantu mu bitaramo bitandukanye aho ari bushakira inzira ahantu ari bunyure nigeze kuri iyo nkuru igaruka ku mpamvu ibyamare bishaka ababa barindira umutekano kandi niba bari mu gihugu gitekanye impamvu ya mbere ujya kureba ni batwara nyine bagenda bate kubashakira aho bicara kubashakira umwanya bari buryo James tubabarire utuvugisha umunota umwe rwose turashaka kugwa felicitation pe nta kindi kitari kugwa felicitation yo bro uratwumva neza cyane James oh la la network yanze neza cyane reka nze nkwereke kacyiru se network James wiriwe neza ko numva atari James turi kuvugana
Eh nashakaga kuvugana na mwiza cyane turashaka kumuha felicitation. Eh ari kuvuga ijambo mwagiye kwiyakira noneho mumubwire ati nifata ku mavuta na VK ndetse na pundi kuri radisi bo mu kiganiro radari rwose turashaka kumurata amashimwe n'abanyarwanda tuvugisha abanyarwanda nabo bamwumve ni ibintu twishimiye cyane. Mbendetse gukupa ya amushyire phone kuko amufashe phone. Mu gitaramo cya VIP meet and greet. Yes, yuzo kwitabwo nabwo ari kubura kongera zatanganye hari kukwambura ibyawe hari kugine kugusagarira mu buryo nawo bwawe utishimiye abantu bose bakeneye protocole ibategura kugira ngo baze bakugereho mu buryo bworoshye hanyuma nabashe kubona kutambuka witacunzwe neza bitakozwe neza icyo gihe nyine nabwo ushobora kwavunikira ko bagufata bakagukurura bagufata bakakwambura isaha wari wambaye na Diamond yigeze kumuhabura ishenete bamwe ishenete nubwo bavuze ngo ni prank bari bakoze ariko ibyo byose nyine umva impamvu bakeneye wa muntu umukuburira inzira cyangwa se uharura inzira ari bucemo ku buryo atambuka atekanye niba abantu bahura nabo abantu bavuga ngo kwirata ngo ku bantu ntabwo ari kwirata ku bantu kumva ni standard y'imibereho mwese bumuhuriye ariko abantu nabo babivuga babivuga wa bunganya abo bantu kubera ko nabo ntabwo bamenyereye ibi nuko swano nawe hari ikintu ngiye mpambira abantu benke akazi dukome dufite gakomeye ukwigisha abantu bakunda imyidagaduro igezwe imyidagaduro ikorwa gute imibereho y'ibyamamare babaho exactly ni bavuga bikomoje ukora bumva babivuga ne umuntu ashobora kubaza ngo kuri cyari yakuru abafite bouncer aho ngaho rimo tubwira rero kujya nabisobanukirwe icyo radari bibereye uko asobanura nyine ibyiye bibera mu myidagaduro ko bimeze iwa muntu rero nuzamuka musagira muri benshi byanze bikunza ari bavunikire kandi navunika nagera uko yandirimbo kwa mu mukeneye urumva ni ibaza bayirinda berinda nyine ko habaho impanuka itunguranye nubwo hano hari umutekano umutekano wa polisi bihari mu bitaramo abahinze gozo umutekano ariko ni umuhanzi nawe ubwe akeneye ahantu ari bunyure atekanye bakorera ibyo bakorera indirimbo zibaye perform zibayereze atekanye ni mukenera guhura bizategurwa mu wundi buryo muhure ariko awe ubwawe umutekano ubwe cyangwa se ubuzima bwe be burinzwe buteguwe neza niyo mpamvu nyine akeneye abantu nk'abangaba ikindi ni ukubafasha mu buzima bwabo rusange ni ukuvuga ngo niba ari mu rugo cyangwa se ari izi serivisi agiye gukenera ntabwo ubwe azajya mu isoko ntabwo urabona na Diamond agiye guhaha mu isoko afite undi muntu ubimukorera hari undi muhanzi wize kumubwira ngo no ariko ni umutipe wakoranaga ambwira ati buriya ntabwo uzabona kanaka yabyutse ngo ajye kuri boutique ati ninjye ubuhari akambwira ati njya kubikora nkabizana agakora ibyo akora bikarangira uba hafi mu buzima bwa buri munsi ntabwo byagushimisha kubona runaka yicaye kuri boutique ngo muri karitsiye agomba kugira umuntu uza kubimuzanira bigatunganya bikagenda neza cyane